Imena official muri gahunda y'amakuru agezweho munyemerere tuyahere mu karere ka Rusizi aho ari inkuru y'incamugongo. Umusore wari umushumba w'inka yaryamye ku manywa basanga yapfuye. Ni mu mudugudu wa Turambi, akagari ka Turambi, umurenge wa Giheke mu karere ka Rusizi. Haravugwa urupfu rw'umusore w'imyaka 19 witwaga Bucumi Emmanuel. Bivuga ko yarwaraga igicuri, wari umushumba wagiye kuryama ku manywa bagategereza ko abyuka ngo ajye mu kazi ke, bagaheba bagiye kureba basanga yapfuye. Yari umushumba w'inka z'uwitwa Nkusi Patrice, umwe mu bana ba Nkusi. Yabwiye Imvaho Nshya ko amakuru yahawe n'ababyeyi be bamubwira ko uwo mushumba wari umaze amezi 2 muri urwo rwuri, aragira akanahirira inka 2 zihari. Yaravuye kuziragira nk'uko bisanzwe, azicyuye ku manywa bagiye kubugaburira. Avuga ko agiye kuryama akabanza akaruhuka. Yagize ati yagiye kuryama aho asanzwe arara, akingira imbere, bategereza ko abyuka ngo arye anajye kuzishakira ubwatsi bw'umugoroba. Baraheba, bakomanze bumva ntabyuka ngo akingure, bahamagaye ntiyitaba, banahamagaye kuri telefoni ye igisona ariko ntiyitabe. Bafata icyemezo cyo gukuraho agasumari kari gakinze urwo rugi. Bageze ku buriri yararagaho, barebye basanga yitabye Imana. Uwo mwana wa Nyirinka yakomeje asobanurira RIB yahageze umurambo wajyanwe mu bitaro bya Gihundwe gukorerwa isuzuma, ubwo ibindi bizagaragazwa n'isuzuma rya muganga. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Turambi, Mukandutiye Marie Louise, ari mu batabajwe bwa mbere agahita atabara. Avuga ko uyu musore ukomoka mu karere ka Nyaruguru bahise bashakisha amakuru iwabo akomoka. Abaturanyi na nyina umubyara ubwe bavuga ko bari bazi ko agira ibibazo by'igicuri. Ati nyina yatubwiye ko umuhungu we mbere yajyaga afata imiti y'igicuri aza kuyihagarika ku mpamvu batamenye, akaba iyo yumvaga kimufashe yajyaga aryama akanya gato, yagaruka mu buzima busanzwe akabyuka agakomeza imirimo ye. Yavuze ko uwo musore yagiye kuryama mu masaa 6 z'amanywa, bajya kumureba mu masaa 11 z'umugoroba, babona yatinze kubyuka bagasanga yapfuye, aribwo ba nyir'urwo rugo bahitaga batabaza. Yasabye abaturage kugira akamenyero ko kwisuzumisha indwara no kwivuza neza n'igihe abantu bafite mu rugo ufite ikibazo kidasanzwe cy'ubuzima, bakabimenyesha abajyanama b'ubuzima bubegereye, bakanamubishishikariza kujya kwa muganga kuko hari indwara zihitanira abantu mu ngo zashoboraga gukira baramutse bagannye kwa muganga hakiri kare. Reka dukomereze inkuru yacu mu karere ka Karongi, aho hari inkuru igira iti umuturage yibwe ihene enye bazibagira inyuma y'urugo rwe. Ni mu murenge wa Rugabano mu kagari ka Mukimba, umudugudu wa Kigarama. Umuturage witwa Yankurije Virginie yibwe ihene enye nyuma yo kwica urugi rw'inzu ye, barazitwara bazibagira inyuma y'urugo rwe. Bamwe mu baturanyi ba Yankurije bahamije ko asanzwe ari umupfakazi, bityo ko ibyo yakorewe ari agashinyaguro. Ubu bujura bwabaye kuri uyu wa 16 Mutarama 2025 mu masaha y'ijoro ashyira urukerera, kuko ngo hari saa 8 ubwo Imvaho Nshya yageragezaga kuvugana na Yankurije Virginie ntibyakunze. Icyakora abaturanyi be bamusabira gushumbushwa. Umwe yagize ati uyu mubyeyi ni umupfakazi, ntabwo afite umugabo, none bamwibye amatungo ye, ihene enye barazitwaye, kandi nk'uko bigaragara bazibagiye inyuma y'urugo rwe kuko amaraso niho agaragara. Yakomeje agira ati ziramutse zitabonetse ku bwanjye
namusabira gushumbushwa kuko birababaje kandi ubujura nk'ubu bukwiriye gucika. Ni abaturage basanzwe bifitiye irondo ryabo, ari nayo mpamvu ngo ibyo kuzibagira inyuma y'urugo rwe babimenye kuko nyuma y'uko zibwe bishe urugi, abaraye irondo ari bo babonye ayo maraso inyuma y'inzu ye. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'agateganyo w'umurenge wa Rugabano Bwana Ndacyayisenga Emmanuel yamirije imvaho nshya aya makuru, agaragaza ko kugeza ubu bakomeje gushaka ababa bakoze icyo gikorwa cy'ubujura. Yagize ati amakuru twayamenye byabaye nijoro ahagana nko mu ma saa 9 gutyo, ariko twayasangije inzego z'umutekano, ariko ababikoze ntabwo bari bamenyekana usibye kuba tugishakisha kandi nibaboneka turabashyikiriza inzego z'umutekano. Yakomeje agira ati umutekano ureba buri wese, ariko nk'urwego rw'ubuyobozi icyo dushyiramo imbaraga ni amarondo. Nk'uko mubizi irondo ntabwo rijya kuri buri rugo, ubwo icyo dukora akaba ari ugusaba buri muturage kuba maso, kugira uruhare mu kwicungira umutekano no kwicungira ibye kugira ngo afashe irondo. Uyu muyobozi yagaragaje ko ibyo kuba amatungo yabagiwe mu nzira ntabyo azi, agaragaza ko bagikurikirana. Ati ibyo kuba yabagiwe mu nzira ntabwo mbizi, turacyakurikirana, ikiriho nuko amatungo yabuze. Kugeza ubu yakomeje ibikorwa byo gushakisha amatungo ya Yankurije usanzwe abayeho mu buzima bwo guca inshuro. Reka amakuru yacu tuyasoreze n'ubundi mu karere ka Karongi, aho ari inkuru igira iti uruhinja rw'ukwezi kumwe rwatoraguwe mu murima w'ibigori. Hatoraguwe uruhinja rw'ukwezi kumwe mu murima w'ibigori mu murenge wa Rubengera, akagari ka Ruragwe, umudugudu wa Nyakabungo. Rutoragurwa na Nyirandayambaje Donata w'imyaka 26 y'amavuko na Uwiragiye Deresa w'imyaka 22 y'amavuko. Ni uruhinja rwatoraguwe ahagana saa 11 z'umugoroba. Kugeza ubu ntabwo hari hamenyekana umubyeyi wihekuye uwo mwana akamuta, ariko w'abaturage bakeka ko yamutaye, bagasaba ubuyobozi gukomeza gushakisha niba ari we, kuko ngo ababona abana bombi bari mu kigero kimwe. Uwiragiye Deresa, umwe mu batoraguye, aganira na Imvaho Nshya yagize ati uyu mwana twamutoraguye tuvuye mu kazi mu masaha y'umugoroba, tumenyesha ubuyobozi, hanyuma habaho kumujyana ku bitaro bya Rubengera, basanga afite ikibazo cy'uburwayi, bahita bamwohereza ku Kibuye, ari naho ari kugeza ubu. Abandi baturage bagaragaje ko guta umwana ari ikibazo gikomeye. Umwe yagize ati ni ikibazo gikomeye guta umwana, noneho mu bigori. Ati ni igikorwa cy'ubunyamaswa, nk'abaturage haro dukeka kuko dufite umwana ungana gutya, ubuyobozi badufashe kumushaka barebe niba ari we. Undi yagize ati icya mbere twasaba ubuyobozi ni ugushaka urera uruhinja, hanyuma badufashe gukomeza gushaka uwaba yarutaye, namenyekana abiryoze kuko ni igikorwa cy'ubunyamaswa kitaherukaga inaha. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rubengera Nkusi Medari yabwiye Imvaho Nshya ko uruhinja badutoraguye, ndetse ko ubu barujyanye kwa muganga kugira ngo bamenye ubuzima bwarwo uko ruhagaze. Yagize ati nibyo hari uruhinja rwatoraguye n'abaturage mu murima w'ibigori, turebesheje amaso ruri mu kigero cy'ukwezi cyangwa kutuzuye neza, rwahise rujyanwa ku kigo nderabuzima cya Rubengera kugira ngo hamenyekane ubuzima bwarwo kuko buhagaze, ndetse turi no gushaka umuryango waruhabwa ngo ururere. Nkusi Medari yagaragaje ko ari igikorwa cya kinyamaswa kubona umubyeyi ubyara umwana akamwibambura akamuta, aboneraho gusaba nk'abandi kugira umutima wa kimuntu, ndetse ahamya ko bari gushaka n'uwaba yataye uwo mwana. Yagize ati turimo gushaka amakuru mu baturage, tugenda tureba umubyeyi waba warabyaye afite umwana uri mu kigero cy'umwana twabonye, tugenda duhuza amakuru, ariko tukiganisha ku mwana dufite n'ikigero cye. Yakomeje agira ati biteye agahinda kubona umubyeyi ajya ku gise akabyara umwana yarangiza akamuta, ariko turasaba ababyeyi kugira ubumuntu, kandi yabona afite ibibazo akihangana, kuko ibibazo byose bishobozwa no kwihangana, hanyuma bakagana ubuyobozi bukaba bwamufasha gusohoka muri icyo kibazo. Umurenge wa Rubengera ahabereye ayo mahano yo guta umwana byaherukaga kumvikana mu myaka 2 ishize, nk'uko Nkusi umunyamabanga nshingwabikorwa w'uwo murenge yabibwiye Imvaho Nshya.
nangaha dusoreje amakuru twari twabateguriye hano ku Mena Official, mbakangurira nanone gukanda subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro tugenda dushyira buri munsi, by'umwihariko amakuru abagezweho hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Rero reka mbabwire ngo mukande subscribe rwose, munakande like nimba wakunze amakuru tukugezaho. Reka mugire nti mukomeze mugubwe neza cyane.